Juma Nasib Abdul Isaac wamenyekanye cyane nka Diamond Platnumz n'izina rye ry'urubyiniro, nyuma waje no kwiyita Simba. Uyu ni umuhanzi, akaba umwanditsi, akaba umushoramari ukomeye mu gihugu cya Tanzania. Uyu munsi tukaba dufite ibintu byinshi twamuguteguriyeho, kanda subscribe kuri ino channel asigaye umenye byinshi byiza kuri Diamond Platnumz n'abandi. Uyu Juma Nasib Abdul Isaac uzwi nka Diamond Platnumz afite imyaka 31, dore ko yavutse ku itariki 2 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'1989, akavukira Tandale, Dar es Salaam ni mu gihugu cya Tanzania. Yabyawe na Sanura Kassim, ariwe mama w'inshuti ye cyane, ukunda no kumugira inama mu bice bitandukanye bya muzika, ndetse na se Abdul Juma. Uyu nguyu we binavuga ko atari se umubyara wa nyawe, dore ko se umubyara wa nyawe ashobora kuba yaritabye Imana Diamond Platnumz akiri muto. Ku bijyanye n'ibihembo, Diamond yegukanye ibihembo byinshi bigiye bitandukanye, harimo cya The Future Award Africa Prize in 2015 yegukanye igihembo cya MTV, yegukana MTV ya 15, yegukana n'ibindi bihembo bigiye bitandukanye, harimo n'icyo yatwaye cya MTV Europe Music Award Best Africa and India Act muri 2015. Yagiye atwara ibindi bihembo bitandukanye, muri 2019 yatwaye icya South Africa Award Best of Africa Artist. Tugarutse ku muryango we kandi, Diamond Platnumz avukana n'abandi bana batatu, aribo Esma Platnumz ndetse na Romeo Abdul John, ndetse na mushiki wabo Queen Darlene, ari nawe mukobwa wenyine urimo. Ku bijyanye n'urugendo rwa muzika, yatangiye umuziki mu mwaka wa 2009, akora indirimbo zitandukanye zirimo Mbagara, zirimo Nataka Kulewa, zirimo Kidogo n'izindi nyinshi zitandukanye zamumenyekanishije cyane mu mwaka wa 2013 na 2014. Magingo aya amaze gukorana n'abahanzi benshi bakomeye cyane ku isi, harimo na Rick Ross, utibagiwe Alicia Keys ndetse na Omarion n'abandi benshi batandukanye bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu bijyanye n'abakunzi be, Diamond Platnumz urukundo rwe ni nk'umushyitsi, yagiye akundana n'abakobwa benshi batandukanye, benshi bamwise Papa East Africa, dore ko mu bihugu bitanu byose agiye afitemo abana. Yashakanye n'ubitazari babyarana n'uwitwa Latifa Dangote ndetse na musaza we. Wakibagirwa n'abandi kandi barimo Wema Sepetu ndetse na Tanasha Donna. Muri rusange, Diamond Platnumz yibitse abana 4, aribo Latifa Dangote, Nasib Junior, Prince Niran, tibagiwe na Diran Abdul Nasib. Aranye no bita Amisa Mobeto, yaje kuba intandaro y'itandukana rye na Zari, bari bamaranye igihe kitari gito. Mwaka wa 2014, Diamond amaze kumenyekana cyane muri Afurika, nibwo yasubije amaso inyuma areba bagenzi be b'Abatanzania bamufashije, ahitamo gushinga icyitwa WCB, kizwi nka Wasafi Music. Ku ikubitiro yaje gusinyishamo umuhanzi Harmonize, ndetse aza no gutera imbere ku buryo bufatika, nubwo nyuma baje gushwana bakeka ko bashobora kuba bahanganye amahiti bakoraga hanze ya Tanzania ndetse n'imbere mu gihugu, dore ko ari igihe cyageze Harmonize atangira kugira hiti nyinshi. Lava wari usanzwe uri umuhanzi, ndetse na Rayvanny nawe waje kongera gusohoka muri Wasafi mu minsi yashize agatangira gukora ku giti cye.
dore ko nawe yari atangiye gukora amahiti menshi atandukanye. Muri make yateye imbere bigaragara. Uyu Rayvanny kandi amaze kugira indirimbo nyinshi zamenyekanye zirimo na Tetema. Zuchu nawe ni umuhanzi umaze kwamamara, magingo yawe aracyari no muri Wasafi. Ibijyanye n'imitungo, Diamond Platnumz ni umwe mu baherwe b'abahanzi bo muri Tanzania. Afite amazu menshi ashoboka, afite amamodoka meza, dore ko ari nawe uyoboye urutonde rw'abantu bo muri Tanzania bafite amafaranga menshi. Kugeza amagingo ye afite arenga miliyoni 7 z'amadolari y'Amerika. Uyu Diamond Platnumz kandi si mu mazu gusa, dore ko no mu minsi ishize yaherutse kugura imodoka ihenze cyane ifite agaciro ka miliyoni 900 yo mu bwoko bwa Rolls Royce, dore ko na kera zari zo nzozi ze, ari naryo zina yita. Ushaka kumenya umwe mu bahanzi bakoresheje imbuga nkoranyambaga neza ni Diamond Platnumz. Umwe mu bahanzi bafashije bene wabo kuzamuka ni Diamond Platnumz, ndetse kandi umuhanzi umaze kugira akunzwe ni we. Soza nongere mbatsabe gukora subscribe, like, share na comment. Mugire ibihe byiza.